kugana. Ubwo ndagira ngo aho ngaho tubyumve dukoresheje bwa buryo nababwiye yo kugira ngo mujye mufata byanditswe murebe umucyo Imana itanze mu gihe runaka, murebe undi mucyo nanone yongera igatanga mu gihe runaka. Uwo mucyo tukabona ko ngo uza uri kurushaho kumurika cyane kuri uwo kundi mucyo wawubanjirije. Mu byigwa natanze bereka iby'abakozi boherezwa mu ruzabibu rw'Uwiteka muri cya gice cya Matayo cya gice cya 20, bari abakozi baza ku isaha ya gatatu baje gusimbura abagaragu babi bahawe uruzabibu, ariko ntibakajya batanga umusaruro warwo kugeza ubwo nyiri uruzabibu yohereza abagaragu bakicwa. Uyu ni Matayo 20:21, ndetse bikagera n'ubwo yoherezwa umugaragu nyiri umurima umwana wewe ugomba kuraga nyirabyo ugomba kuzaraga ibyo ngibyo, maze ngo yabageramo nawe bakamwica. Abo bakozi babi nabo ubwo bicira urubanza muri ubwo Matayo igice cya 20:43, nabo ubwo bicira urubanza baravuga ngo abo bagaragu babi ngo shebuja azabarimbure, nabo bararwiciriye. Twabonye ko hari abakozi baza ku isaha ya gatatu, tubona abandi bakozi baza ku isaha ya gatandatu, tubona abandi bakozi baza ku isaha ya 9, tubona abandi bakozi baza ku isaha 11. Ubwo murimo ukaba urarangiye, kuko aba saa 11 ntibakora isaha imwe bikagera ku isaha 12, ubwo akazi kakaba kararangiye. Iyo tugendeye kuri iryo hame ryonyine gusa, tukumva ko hari abakozi ba nyuma baza ku isaha 11, umurimo ukarangira bagakora isaha imwe, umurimo ukarangira. Ayo tuyafata ko ni amakuru atavangiwe n'ukuri pe. Ku isaha ya saa 11 igihe hazaba hasigaye isaha imwe ngo byose birangire, hari abakozi bazahagurutswa kugira ngo barangize umurimo. None twagenda twareba ubutumwa bwa marayika batatu. Ubutumwa bwa marayika batatu nabwo bukatubwira yuko marayika wa mbere hari igihe atangirira umurimo, igihe cyagera marayika wa kabiri nawe akaza agakora umurimo, icyo gihe cyagera hari igihe kigeze runaka na marayika wa gatatu akaza akagira ate agakora umurimo, maze byose kandi bikagira bite none bikarangira. Ubwo ni ukuvuga ko muri bwa butumwa bwa marayika batatu hari umucyo wabanje, hongeraho undi mucyo noneho marayika wa kabiri nawe akaza akunga muri ubwo butumwa bwa marayika wa mbere, ariko nawe afite ikindi kintu ari gusobanura. Noneho na marayika wa gatatu nawe agahabwa inshingano yo kurangiza umurimo. Ubwo ni ukuvuga ko muri abakozi baza ku isaha saa 11 ubwo tuzabona nabo icyo gihe muri cya gihe kireba n'igihe cy'ubutumwa bwa marayika batatu, muri cya gihe cya marayika wa gatatu. Tubifashe neza ni ukuvuga muri icyo butumwa bwa marayika wa gatatu. None ikindi twongera tukabona kitwereka neza, batwereka ko ubwo butumwa uko bugiye bukurikiranye, ubutumwa bwa marayika wa mbere, ubwa marayika wa kabiri, ubwa marayika wa gatatu, ubwo butumwa bwose Imana yagiye ibushyira ahantu mu mwanya wabwo. Igihe isaha ku itariki n'iyi hakaba hari ikintu Imana yabaga yateguye, kandi kuko kikaba icyo gihe. Aho ngaho niho dufata rwa rugero yuko
ubwo bituma tugiye tureba ukuntu amateka y'isi nanone nayo adufasha gusobanukirwa naho bya gihe kigeze, ari nazo mpamvu abo bantu bari mu gihe cya nyuma bavuga ngo ni abarinzi bari ku munara, mu gifaransa bara santinere. Abo ngabo bari bahagaze ngo bagomba kureba ibiri kuba, ndetse no bakavuza impanda, bagahamagara bagatabaza ati hari ikibi kigiye kuba, dore kuba nyiki uko kimeze. Noneho twibuke kureba nanone bya bintu babwiye yuko Kristo none aba yarabitanze byose, yarabivuze mbere, akabidushyirira ku nzira. Iyo nzira ikaba iriho ibyo bimenyetso, noneho ku buryo iyo tugeze aho hantu mu gihe runaka, cya kimenyetso turakibona kigasobanuka. Icyo kimenyetso gisobanutse, aho hantu tugeze icyo kimenyetso tukakibona, duhita tubwirana ngo ngo nimureba ngo bya bintu twari twarabwiye ngo dore ngibi, noneho ngo none icyo gihe bikagira bite, bikaduha ibyiringiro bihamye kandi bishikamye, bitwereka ko inzira turi kugendamo ari inzira y'ukuri nyako. ba bakozi ba 11:00 bari gukora ku munota ku gihe cya nyuma. Noneho kandi igihe umucyo Imana igenda itanga uko tugenda twigira imbere, Imana ngo itanga umucyo ukwiranye n'igihe abana b'Imana bagezemo, kugira ngo uwo mucyo ubafashe gusobanukirwa iki n'ibimenyetso ari byo bari kubona by'amateka, bari kureba amateka y'isuku ari kugenda bari kuri, cyangwa se n'ibyo nanone bareba n'ibyo none byagiye bivuga mu buryo bw'itorero, nabwo haba hari ibimenyetso. Aho ngaho niho tuba tugomba kureba, tuba dufite ibintu tugomba kureba. Tuba tugomba kureba ibyo Imana yavuze byerekeranye n'itorero, n'ibyo Imana yavuze byerekeranye n'imigendekere y'isi. Ubwo iyo tugiye ku migendekere y'isi, ubwo nahita bohereza kuri cya byigwa twarebye byerekeranye n'ubuhanuzi bwa Daniyeli, aho ku gice cya 2 atwereka ukuntu ubwami bugasimburana tukagera ku bwami bwa 4, ariko twabonye ko hagomba kuba Babuloni, hagakurikira Mede na Peresi, hagakurikira Abagiriki, hagakurikira ingoma ya Roma. Noneho mu gice cya 7 cya Daniyeli bakatwereka ko kuri iyo ngoma ya nyuma ya Roma, ubwo nabyo bakabitwereka mu buryo bw'inyamaswa, bakatwereka kuri iyo ngoma kuri icyo cy'ingoma ya Roma naho hari ibizaba, ko iyo nyamaswa izaba ifite amahembe 10, 3 azavaho agasimburwa n'agahembe gato kavuga ibikomeye byo gutuka Imana, kandi kakarushaho gukomera, kakarenganya abera b'Imana kandi kakabanesha, kakabatsindika ku buryo bukomeye cyane. Nibyo ndibuvuga ngo kukarwanya n'ubundi ntabwo ari imbaraga zabo bantu zabo bizera, ahubwo n'imbaraga zabo ziturutse mu ijuru zo zagatsinda. Ariko ubu bikagatwira ko ako gahembe gatoya kakaba kazagira gate, nako kazagira gate, kazarangiza amateka. Ni ukuvuga ko ayo mateka y'isi tubonyemo ibyo ngibyo bigendanye n'ubwo buhanuzi bwa Daniyeli, kuzana tugera ku iherezo. Noneho ngo tubona ko gahembe gatoya kakaruko kagiye kugira gate, kagiye kurangiza amateka y'isi. Ubwo ndagira ngo twumve neza yuko ba bakozi boherezwa mu ruzabibu, ba bakozi ba nyuma ku ya 9 n'iya 11 bazaba muri ibyo bihe bya nyuma. Yaba ku isaha 11 cyane cyane bo bari ku iherezo, hasigaye isaha 1. Ariko nabwo tukabona yuko ngo muri icyo gihe ubwo buhanuzi bwerekeye n'amateka y'isi, uko Daniyeli abitweretse ko muri icyo gihe hazaba ari igihe cy'agahembe gatoya. Ubwo ni ukuvuga ngo mu byo nagiye nandika mfata amakuru ku bakozi ku byerekeye n'Amatayo igice cya 20, ndanditse, ariko noneho ku iherezo ndangije bambwira ko ngo hari abakozi ba 11. Noneho ngiye no muri Daniyeli
baragiye turagiye mbona ko ngo hari ibya gahembe gatoya kazaba kari gukora muri icyo gihe. ubwo ni ubwoko abakozi ba saa 11 hari ibyo bizahura n'igihe by'agahembe gatoya. ikindi none ubu ngo icyo tubona ni uko ngo noneho tukongera tukagenda tukasoma mu byahishuwe kiriya gice cya 13 bakatwereka ko nanone hazaho icyo gihe cy'uko hazaba hari ibihe bikomereye abana b'Imana, ku buryo abana b'Imana bazaba bagomba guhangana n'iyo nyamaswa. ubwo ni ibyahishuwe 13. muri iyo byahishuwe 13 tukerekwa ko hazaba hari icyo cyo guhangana n'inyamaswa. inyamaswa n'igishushanyo cyayo nabwo bizaba ari igihe cya ryari, muri cya gihe cya nyuma nanone turi kubona. ni ukuvuga ngo muri icyo gihe cya nyuma turi kubona amakuru menshi cyane. ayo makuru yose twagombye kuyandika, tukagombye kuyafata tukayasobanukirwa. ni ukuvuga ngo ni ba bantu bari kuri urwo rugamba rwa nyuma, ba bantu bari kuri izo ntambara, ni ukuvuga ngo bari guhabwa amakuru yerekeranye n'urwo rugamba barimo cyangwa bagiye guhangana narwo. bari guhabwa amakuru. muri ayo makuru bahawe ibyo abakozi ba saa 11 bavuze ko ibintu byabo bizaba bimeze. batubwira by'ako gahembe gatoya kazaba kari kurangiza ayo mateka y'isi. ariko noneho bakongera bakatubwira muri byahishuwe 17 umurongo wa 12 bakatubwira ko ngo inyamaswa abami 10 bazahuriza hamwe imbaraga zabo bahe inyamaswa ubutware n'imbaraga, kandi uko kwihuriza hamwe kugira ngo barwanye umwana w'intama. kandi ibyo ngibyo ngo bazaba bavuga gukorana isaha imwe gusa. none isaha imwe y'uko bazaba bamaze kwihuriza hamwe na ba bakozi ba saa 11 bazakorana isaha imwe. tubwo tubonye amakuru yerekeranye na ya saha ya nyuma. muri iyo saha ya nyuma hazaba hari icyo kibazo cyerekeranye n'abakozi bagomba kujya guhangana na ba bami 10 bahaye imbaraga n'ubutware inyamaswa, kugira ngo iyo nyamaswa irwanye umwana w'intama. ariko bakatubwira ngo abo azaba yarahamagaye, yaratoranije, kandi bari indahemuka, barakiranutse, abo ngabo ngo bazafatanya n'umwana w'intama, bazanesha bari kumwe n'umwana w'intama. kandi maze noneho ngo bazaririmba indirimbo yo kunesha, ubwo byose bizaba birangiye. ayo makuru turi gukurura kuri icyo gihe cya nyuma ntabwo nubwo mbahaye bingahe gusa. ubwo ni ukuvuga ngo hari andi makuru menshi cyane tugomba kubona aho hantu kuri icyo gihe cya nyuma. ayo makuru yandi tugomba kubona kuri icyo gihe cya nyuma niyo nongera ngaruka kuri bwa butumwa bw'amarayika batatu, kuko batubwira ko ubu butumwa bw'amarayika batatu Imana yahagurukije abagomba kugera muri ubwo butumwa bw'amarayika batatu kugira ngo barangize amateka, kugira ngo haboneke abo bazahagarara muri icyo gihe cya nyuma, icyo gihe gikomeye. abo ni ukuvuga mu mwiteguro wabo uragendera muri uwo muco w'ubugorozi w'ibyahishuwe 14. ibyo twarabyizeho tugenda muri ubutumwa bw'amarayika batatu. ubwo niko nabo butangirira nakunze kugira ngo kubigarukaho cyane. ubwo ni ukuvuga ngo ubutumwa buratangiye, kandi Imana igiye itanga umucyo. ubutumwa bw'amarayika wa mbere ibuhaye imbaraga, yerekanye ikimenyetso ko ubwo butumwa rwose ari imvajuru. ubutumwa bwavuzwe na William Miller,
adutangarije ko turi mu gihe cy'urubanza. Akoze imibare ye arayibaze neza, avuze ati mu mwaka w'igihumbi magana umunani mirongo ine na gatatu ati hari ikintu mbona kizaba gihari, bati ubuturo bwe buzezwa. Ubwo agende kuri Daniyeli igice cya mirongo cumi na kane. Nyuma yaho kugira ngo ko Imana yerekane ko ibyo ngibyo Daniyeli ari kuvuga ari ukuri, nako ibyo William Miller ari kuvuga ari ukuri, ubwayo nayo bikira ikimenyetso. Uwitwa umwe muri bayobotse ubutumwa bari bemeye ubutumwa bwa Mirere, uwitwa Jose Rich, nawe agenda akora icyakurikije imibare, aragenda asobanura ibyahishuwe igice cya 9 umurongo wa 15, asobanuye icyo gice cyonyine, agaragaza igihe ingoma y'aba Ottomani zahanguka. Iri hamwe ndagira ngo muryumve neza. Imana itanze ubutumwa, hari uyihagurukije ngo abutangaze, ariko nayo ije noneho kongera kubihamiriza ba bandi yari ari kubwira kugira ngo bumve neza ko ubwo butumwa Imana yawe yabuhagurukije ari yabwihagurukije kandi ari ukuri. Muri icyo gihe bituma abantu benshi cyane none baza bakajya mu mujyo. Ubutumwa bw'amarayika wa kabiri nabwo bugenda kuri iryo hamwe. Uwitwa Charles Fitch atangiye kubona ukuntu abantu bamwe banze umucyo bari guhabwa, aravuga ati mwabaye Babuloni, mwanze umucyo ukuri kw'igihe tugezemo, mwanze ukuri kw'ijambo ry'Imana, ahubwo mwihitemo kwiyamira mu binyoma, mwihitemo kwiyamira mu nyigisho ziva ku ntekerezo z'abantu, ziva ku mihango y'abantu. None mugiye muri ibyo binyoma byigishwa, namwe nibyo murushaho kugendamo. Aravuga ati Babuloni, Babuloni. Iyo ntabwo ya kabiri, ubwo mucyo utangwa gutyo, Imana yongera guhagurutsa nanone uwitwa Samuel Snow kugira ngo noneho aze gutanga umucyo w'icyo gihe bari bagezemo, abasobanurire neza yuko wa mucyo Miller yatanze, uwo mucyo wo kuri kugenda urushaho gusobanuka, maze ubwo uwitwa Samuel Snow we none haraza arababwira ati ahubwo ya tariki yagiye cyagihe Miller ari kuva mu gihe kirasohoye, dore cyagiye ahubwo noneho dukurikije amatariki uko bimeze, dukurikije ibyerekeye n'igihe cy'impongano, dukurikije ko umunsi wa 10 w'ukwezi kwa 7 nk'uko wari byari bisanzwe, nk'uko tubona mu mubare w'igice cya 23 urubaruho 2, aratubwira ati dore ngigi none ya tariki ngigi, abashyiraho n'itariki nyayo y'itariki ya 22 z'ukwezi kwa 10 1844. Ubwo noneho abandi bari kwitegura, ntabwo bari kwitegura bazaza badafite ibiremba bibona neza, babonye noneho n'itariki agomba kuziraho. Bagize umwiteguro udasanzwe nk'abantu kuko basobanukiwe, bari kubona babandi bari kuvuga ngo nta kizinga Kristo atava agira ikizinga asangana, ahubwo barushaho kugira ishyaka ryo kwezwa no gutunganywa. Aho ngaho batubwira ngo Imana ngo abo ngabo yarabarebye kandi ikabemera, ikemera ibyo bita imyiteguro yabo. Ibyo ngibyo nibyo batubwira ngo bari bageze ku rugero Imana ishimye yuko koko abo bantu biteguye mu mucyo bari bafite, umucyo wabamurikiraga icyo gihe bagenderagamo, bari bawurimo pe bashimwa. Ibyo bikaba ari uburyo kugira ngo natwe mu gihe cyacu tubyigireho muri gihe cyacu cya nyuma, ko natwe tuba tugomba kugera ku rugero nk'urwo. Ndetse no batubwira ko ngo ubwo ngubwo icyo gihe ngo niho habaye ukuzura kwa wa mugani w'abakobwa 10 tubona muri Matayo 25, kubera ko ngo iyo myiteguro yabo ngabo bari banze izo nyigisho z'ibinyoma, bakagenda mu kuri muri ubwo butumwa bwari butanzwe na Charles Fitch mu butumwa bw'amarayika wa kabiri. Ubwo butumwa bw'amarayika wa kabiri
bukaba aribwo noneho ubwo Samuel Snow nawe akabuha imbaraga, bigatuma abantu barushaho kuvuga bati kuko Kristo agiye kugaruka ko turushaho kwezwa no gutungana, ndetse ngo bagize ngo urukundo rwego rwa kivandimwe nk'abantu kuko bagiye kuraganwa na Kristo, bagiye kujya mu ijoro. Icyo nicyo gituma nongera kubabwira none kugira ngo mbereke neza impamvu noneho hakenewe ko ayo mateka yongera kwisubiraho mu gihe cyacu, ni ukugira ngo natwe tugere kuri urwo rugero muri ubwo bumwe busabwa, kandi ubwo bumwe bukaboneka ari uko abantu nanone bari mu mucyo w'igihe bagezemo. Uwo mucyo uri kutumurikira muri gihe cya nyuma, Ibyahishuwe 18 biza bije guha imbaraga ubutumwa bwa marayika wa gatatu, kugira ngo ubutumwa bwa marayika wa gatatu burangize butange umuburo wa nyuma uheruka. Ibyahishuwe 18 umurongo wa 4 na 5, aho abakozi bahamagara bavuga ngo bwoko bwanjye nimusohoke, batanga umuburo kuvuga ngo bwoko bwanjye nimusohokemo, kuko abantu bagiye kugira bate, bagiye guhabwa ibihano, bagiye kubona, twavuga ko bagiye kubona ingaruka z'ibyo bakoze. Mwibuke cyane nababwiye cya gari ya moshi cya gitara kirekire kirimo ngo abantu bose b'isi bari ku isi yose, ngo uretse itsinda rimwe ritoya ryonyine, ngo abo bose kandi ubwo ari muri icyo kigali ya moshi twabonye ko ngo bameze bate, ngo bameze nk'imibi igiye gutwikwa, bagiye bari kugana mu irimbukiro. Icyo gitara gifite umuvuduko nk'uw'umurabyo, ariko abantu bose birunduriyemo uretse iryo tsinda ritoya rihanze amaso mu ijuru. None iryo tsinda ritoya ahangaha niba turi kubibona neza, niritwereka ko iryo tsinda ritoya rigomba guhagarara mu gihe cya nyuma, ni uko ryahawe umwiteguro. Uwo mwiteguro ni uwo ngo ubutumwa bw'amarayika batatu, ubutumwa bw'amarayika wa mbere, ubutumwa bw'amarayika wa kabiri, bweza abo ngabo kugira ngo bagere kuri iyo nshingano yo gutangaza ubutumwa bw'amarayika wa gatatu mu ijwi rirenga. Muri iryo jwi rirenga ari wo muburo wa nyuma. Uwo muburo wa nyuma bikaba ari byo ni cya gice tubona cya 38 mu ntambara ikomeye. Umuburo wa nyuma, uwo muburo wa nyuma ukaza nanone muri ndagira ngo turi uhura neza na kire cyagiye cyari ryari nanone babakozi ba saa 11. Abakozi ba saa 11 bagomba gukora muri icyo gihe cy'iyo saha imwe. Iyo saha imwe ariho none amahanga y'isi nanone abami 10 bazaba bamaze guhuriza hamwe imbaraga zabo, bamaze kwihuriza hamwe, kandi bahaye inyamaswa ubutware n'imbaraga ngo kugira ngo bagire bate, barwanye umwana w'intama. Ibyahishuwe 18 umucyo w'ubugorozi by'Ibyahishuwe 18. Kuki tuvuga ngo tukiri umucyo w'ubugorozi by'Ibyahishuwe 18? Ni umucyo w'ubugorozi kubera iki? Mu Byahishuwe 18 hari tubwira ko harimo ibihamagaro ibiri. Umuhamagaro wa mbere Ibyahishuwe 18 umurongo wa mbere kugera kwa 3, ni umuhamagaro ureba werekeje ku itorero, werekeje kuri babandi bahagaragaye ko bakazuyaze, bahagaragaye ko badashobora kuba basohoza inshingano. Kubera iki byagenze bite? Kubera ko ukuri bari barahawe batakikugenderamo. Aricyo gituma bavuga ngo, aricyo gituma duhora abagabo batubwira ngo ubutumwa ku Banyarodokiya bwerekeje ku Badivantiste umunsi wa karindwi, bahawe umucyo mwinshi ngo ariko ntibawugenderamo. Mu yindi mvugo niba dushaka tubivuze gutyo, abo ngabo bari mu nzira bavuga ngo bari kwitegura gutanga umuburo wa nyuma uheruka, cyangwa se ngo bari kwitegura gusangana na Kristo, cyangwa se abo ngabo babaye batwara mucyo, ariko bari kuvuga ngo umucyo mwarawuhawe n'ibyo, ariko ntabwo muri kuwugenderamo, muri aya kazuyazi. Ibyahishuwe 18 umurongo wa mbere kugera kwa 3, uwo muhamagaro ni umuhamagaro uri kureba itorero kugira ngo itorero ryisubireho, ryongere risubire mu mbaraga,
nizo mpamvu ibyahishije 18 murongo wa mbere kugera kwa gatatu uza neza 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 ukabona uhura n'ubutumwa bwa marayika wa kabiri, ibyahishije 14 umurongo wa 8, bwa butumwa nanone Charles Fitch yari yatanze ari kuvuga ibya Babuloni, ari kuvuga ati ayo matorero yaguye, ayo matorero yari yavuze ngo ahagurutse kurwanya, ngo ahagurutse kurwanya inyigisho z'ibinyoma ziva muri ubwo inyigisho z'itorero ry'i Roma. Ati ubwo ngubwo niba mumwanze umucyo ni ukuvuga ngo mwemeye gusubira muri uwo mwijima. N'aha ngaha rero batwereka ngo icyo ubwo muhamagaro impamvu zawo ni uko ugomba kuzana ukagarura abantu mu mucyo kugira ngo basobanukirwe neza n'ubutumwa bwa marayika wa mbere, marayika wa kabiri, noneho bashobore guhita bakomeza kwinjira mu butumwa bwa marayika wa gatatu, bajye guha imbaraga ubutumwa bwa marayika wa gatatu mu ijwi rirenga rya marayika wa gatatu rikaza